muri 59 60 na mbere yaho hari impande ebyiri zirwana, hari runari y'abatutsi n'umwami wabo, hakaba Parume Hutu, MDR Parume Hutu. Mbere twahise MDR tugeza dusanga twarahindagiye, tugerekaho Parume Hutu, umuntu wese arakanguka. Icyo gihe ntawe ukigomba kwigisha undi. Yitwa Mudenge Albert, abankora muri rectora ya Université ya Kaminuza y'u Rwanda. Dr. Nzitabakuze Yohane Bosco. Nitwa Karemera Alphonse, ndi umuganga uvura amaso hano mu bitaro bya kaminuza. Kugira ngo sensibilisation rero ugomba gushaka interme mobilisateur. Kayibanda giterera bica mu mpaka, ndaho nshaka kuvuga KGB, bari babonye rubanda rugufi. Le terme mobilisateur c'était rubanda rugufi. Iyo ngiyo niyo yatumye abatutsi batsindwa, kuko rubanda rugufi nabo bose badihwaga, bagirirwaga nabi, ku buryo na Lazaro yaje kugira icyo bivugaho, nawe bose bakagenda muri iyo terme ya rubanda rugufi bashaka kugira ngo bamuzamure. Abo muri ADR bagashaka kugira ngo habe monarchie constitutionnelle, karinga bibe habe monarchie constitutionnelle, aparosoma nayo bikagira bya Parume Hutu ikagenda muri rubanda rugufi, abantu bose bakaza ku 25 Septembre bakaza gutora gutyo. Ubu ngubu terme mobilisateur ni iki? Ruzindaza Yohane Batista. Murakoze kwa mumpaye ijambo. Nitwa Eugene Uwimana. Nitwa Protaze Mbarushimana, abandi umwigisha muri groupe scolaire officielle Butare. Professeur Nkunda Bagenzi Fidèle. Ibyo nshaka kuvuga birabe bike cyane. Ingingo ya mbere rero ni kumenya neza ko turwana nawe ari wa wundi utavuye kwizima, ushaka ubutegetsi. Ubutegetsi ntibusangirwa, urabugira cyangwa ntubugira. Nyakubahwa Umbatiranganje w'intebe z'u Rwanda, mbanje kugushimira cyane, ndagushimira ijambo wavugiye ku Kibuye. Iryo jambo wavuze nasanze ari ijambo ryiza cyane, ryari riryoshye nk'iryo biti bibisi yabwiye Ruganzu. Guverinoma yanyu ni y'abatabazi, si guverinoma y'amashyaka. Turagira mu cyo kintu nacyo bishobotse bwana Minisitiri w'Intebe muzakivaneho, niyo mutahindura n'umuminisitiri n'umwe mu mufite, ariko icya kintu cyo kwitsitsa kuri y'amasezerano twakoraga kuko inkotanyi ziduturubitse biveho. Ikindi nyakubahwa bwana Minisitiri w'Intebe, impuguke zo muri kaminuza zirasanga dukurikije ibyerekeye ubucucike bw'abaturage kuri iki gihugu ndetse n'imiturire yabo, so kuvuga ngo ntabwo umuntu umwe yabona atura, ntabwo ari byo mvuze. Njye ndavuga gusa ko nta hantu haboneka na hamwe uhaza azaherekane ku mipaka yacu hadatuwe twabona twashyira icyo kintu bita ngo zone tampon kuri za frontiere hashirwamo ngo impunzi za FPR n'abandi bayirwanirira. Nkumva aho harimo amayeri menshi kandi atari ukujya gusa bakre zone tampon ngo habe wa mugani wa Dr. Rwamucyo wa Loningo na Flandre. Ye nkumva ahubwo ari ukugira ngo inyenzi inkotanyi zabone uko zinjira plus facilement mu gihugu. Yenda jamba baze ibibazo bibiri, twumve bimwe mu bisubizo bya Minisitiri w'Intebe. Kuba rero wakwibeshya ukavuga uti genda hungiye kwa runaka, nahungishijwe runaka, nubwo bwose ndi inkotanyi ntegereje ko zizambuka zikansanga hano nkarwanira i Butare zihansanze, no kwibeshya. Igihe uri ingabo ya FPR twarabisobanuye, menya ko uri umwanzi w'u Rwanda, umenye ko uri umwanzi wacu, umenye ko turwanya ntabwo tukurwanya. Turasaba rero abaturage kongera kubyumva neza yuko tutagomba kwitiranya ikibazo ngo twirwe duhigahigana, uhiga umuntu kubera ko afite iduka rinini kuruta iryawe. Icyo kibazo Butare barakitubwiye ko abantu batangiye gusubiranamo, mu by'ukuri bapfa inzangano zisanzwe, agashaka guhitisha umuntu kugira ngo iri duka rye yabonaga azamuka kumusha mu bucuruzi, noneho aba ari we ubu wa mbere mu bucuruzi bw'i Butare.
agashaka guhitana umuntu kubera ko ngo uyu mujyi ugomba kuba abanyabutare gusa. Abahutu rero bari hano bakunda Kayibanda Giterane Campaka n'abandi bankundama bashatse bamfasha tukabaha amashyi. Ijambo ryo kwifuriza Minisitiri w'Intebe ikaze, umuyobozi wa kaminuza Bwana Ntahobari Maurice nawe yavuze muri make zimwe mu ngingo impuguke z'Ibutare zagiye zihurizaho ibitekerezo mu byo zagiye zishyikiriza guverinoma. Tumve ijambo ry'umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda. Nshimishijwe n'uyu mwanya mbonye wo kwakira nyakubahwa Kambanda Yohana, Minisitiri w'Intebe wa Repubulika y'u Rwanda, no kumushimira kuba mu mirimo myinshi afite yigomwe uyu mwanya wo kugira ngo aze aganire n'abanyabutare barimo abakozi ba kaminuza y'u Rwanda. Nagira ngo mbasabe mu ntiza umurindi tumwereke ko twishimiye kumwakira dukoma mu mashyi. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, urugendo rwawe ruduhaye umwanya wo kongera kuvuga yuko twabazwe n'urupfu rwa nyakwigendera nyakubahwa Habyarimana Juvenal, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, akaba ari nawe umuyobozi w'icyubahiro wa kaminuza y'u Rwanda, akaba yarivuganywe n'ababisha hamwe na mugenzi we nyiricyubahiro Ntaryamira, Perezida wa Repubulika y'u Burundi, akaba ari n'umwe mu barangije muri fakulite ya universite yacu. Uru rugendo rwanyu ruduhaye umwanya wo kugira ngo tubabwire tubikoresheje ijwi ukuntu kaminuza y'u Rwanda ishyigikiye inzego za Repubulika y'u Rwanda, cyane cyane Perezidansi ya Repubulika na guverinoma muyobora. Igishingwa guverinoma yanyu yihaye intego yo kuba mu byumweru 6 yasubije umutekano mu gihugu, ikaniga n'ukuntu inzego za leta zirimo inkotanyi zashyirwaho. Ibyo byakozwe tutazi yuko intego y'inkotanyi yita mu kirimi cy'icyongereza ngo RPF mu byumweru 6 yasubije umutekano mu gihugu, ikaniga n'ukuntu inzego za leta zirimo inkotanyi zashyirwaho. Ibyo byakozwe tutazi yuko intego y'inkotanyi yita mu kirimi cy'icyongereza ngo RPF cyangwa RPF, kuvuga ngo récupération du pouvoir par la force, iyo ntego ntabwo yazirikanwaga. Nicyo gituma nkeka bitazorohera ikipe muyobora kuzuza neza intego mwari mufite muri ibyo byumweru 6, ngakeka ko kandi mwarabitangiye bizaba ngombwa iyo ntego navuze mu gifaransa ya juste no kureba uko muyihindura mukayihuza nuko ibihe turimo bimeze, ibihe twatewe n'umwanzi FPR inkotanyi. Iyo ndebye uko
abenshi mu bagize abakozi ba kaminuza bagerageje babinyujije mu nzandiko kubabwira icyo batekereza, nsanga nubwo bakoreye muri za ekipe zitari zimwe kandi batagombye kubanza guhura, hari ibintu bahuriyeho. Bimwe bikaba ari ibi, ni uko basanga amasezerano ya Arusha atagifite agaciro kubera ko FPR yari yafitemo inyungu nyinshi, ariyo ubwayo yatangiye kwanga kubibahiriza, ndetse na n'ubu ikaba yivugira, abumva ya radiyo yabo Muhabura yivugira yuko nayo ibona yuko ayo masezerano atagishobora kuba yakurikizwa. Icya kabiri ni uko nk'uko namwe mwabyibonye, byasanze ari ngombwa gukangurira abaturage kugira ngo bashake ukuntu bakwirwanaho, kuko FPR Inkotanyi zishaka ko intambara zatangiye yazatinda. Icya kane ni ukwifuza yuko mu mibereho yacu no mu mibonano y'ibihugu ari byo twari twizeye yuko dufitanye ubucuti bushamikiye ku mateka y'isi, ari n'ibindi by'inshuti byatwakiriye, hagomba ubushishozi bwinshi, tukavuga turanguruye yuko abadushyigikiye ari inshuti zacu, abashyigikiye umwanzi wacu ari abanzi bacu, ndetse tukareba n'ukuntu relation diplomatique twagira n'ibyo bihugu zashingira ku myifatire yabo muri iki kibazo dufite cyo kurwana n'inkotanyi. Ikindi usanga mu nyandiko z'abakozi ba universite bagiye batangaza ni uko basaba leta n'inzego ziriho ubu kurega ku mugaragaro ibihugu bifasha inkotanyi, ari kuziha abasirikare barwana, ari no kuziha ibikoresho. Ibyo bihugu tugomba kubyamagana ndetse tukabirega. Ibyo bihugu ibigaragaza cyane ni Ububiligi na Uganda, ariko umuntu yahagarara aho ngaho kuzishoza ni ngombwa, kuko usanga nk'ubu nubwo twari twizeye yuko guverinoma iri Burundi yagombye kudufasha kubera yuko twagira ibyago rimwe, ariko usanga radiyo yabo yarahindutse navuga caisse de résonance ya radiyo Muhabura. Siniriwe njya kure cyane, ariko usanga n'ibindi bihugu bikomeye bifite ibitekerezo umuntu atumva, nk'ibitekerezo twumva na leta zunze ubumwe za Amerika muri iki gihe. Tukaba twizeye yuko amahanga ibyo bitekerezo atazabyemera, kuko usanga ibyo bafite bibogamiye cyane ku nkotanyi. Ikindi navuga nasanze mu nyandiko no mu bitekerezo by'abo tuvugana abakozi ba kaminuza, ni uko izi nzego transitoire, izi nzego z'inzibacyuho, kugira ngo zizamare igihe kinini, uzasanga abanyarwanda bitadufitiye inyungu. Mu mateka y'u Rwanda ibyabaye muri coup d'etat y'Igitarama, iyo bitaba ubu ngubu sinzi aho igihugu cyacu kiba cyaragiye, sinzi uko tuba tumeze ubu. Ni ukuvuga yuko ni byiza kumva ibyo amahanga atekereza no kugerageza kubibahiriza, ariko tugomba guteganya n'ikintu cyadukura muri iyi mishyikirano y'urudaca itagira ikigeraho. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, ntabwo nagize icyo mvuga ku byerekeye ibyifuzo bya kaminuza kugira ngo ibe yatangira imirimo, kubera yuko mbona ko kaminuza ubwayo turabona igihe cyo guhuza inzego kugira ngo zigire icyo zibwira guverinoma, ariko turabiteganya muri iyi minsi, kandi tukabona n'umutekano
utaraboneka uhagije ku buryo twavuga ngo kaminuza itangire ikore inshingano zayo zo kwigisha, zo gushakashaka no kugira akamaro abaturage. Zimwe muri izo nshingano tuzagomba gutegereza nko kugira akamaro abaturage, nuko mudafite umwanya muri ibi bitaro. Mwasanga ubu bitaro bya kaminuza byarahindutse nka hopitali militaire. Abakozi ba faculté y'ubuganga ntibategereje ko tubahamagara, bahise ubwabo bibwira, baraza batabara imbabare, kandi bagerageza kubikora uko bashoboye, nubwo amikoro ari make nk'imiti n'ibindi, ariko bakora uko bashoboye. Ubwo rero igihe nikigera tuzababwira icyo tubategerejeho, kandi ndakeka ko mu ijambo muza kuvuga ibibazo bimwe navuze byagiye bizanwa na bamwe mu barimu n'abakozi, baza kubona umwanya wo kuba babisobanura bihagije mumaze kubashyikiriza ijambo mwabateganije. Ndatinze rero, nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, nagira ngo bahe ijambo mubwire iyi mbaga iteraniye hano ijambo mwayiteganirije. Murakoze. Iryo ryari ijambo ry'umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda Bwana Ntawobari Maurice. Kuwa gatandatu tariki ya 14 Gicurasi, Minisitiri w'Intebe Bwana Kambanda Yohani yagendereye impuguke zo muri kaminuza y'u Rwanda i Butare n'izindi zituye muri uwo mujyi, azishimira inkunga zagaragaje zishyigikira guverinoma ayobora, zigezaho ibitekerezo byazo, zinashyigikira ingabo z'igihugu, bungurana ibitekerezo ku bibazo igihugu cyacu kirimo muri ibi bihe. Yaboneyeho n'umwanya wo gusura zimwe mu nkomere z'intambara abasirikare barwariye mu bitaro by'iyo kaminuza. Nyuma y'uko tubagezaho ijambo Minisitiri w'Intebe yagejeje kuri izo mpuguke n'iry'umuyobozi wa kaminuza yavuze, ubu noneho muri uyu mwanya twifuje kubagezaho bimwe mu bitekerezo n'ibibazo bamugejejeho n'ibisubizo byabyo. Nitwa Rwamukire Jeanne, ndi umuganga, aba nkora mu ishami ry'ubuvuzi rya kaminuza y'u Rwanda, mu kigo cyaryo cyitwa QSP, ikigo kirebana n'ubuzima bw'abaturage, kikaba gikora imirimo itatu: kwigisha, ubushakashatsi ndetse no gukora no kuvura abaturage. Sosiyete Republicaine Universitaire yatekereje ku bibazo by'iki gihe noneho biriho, dutekereza ko guverinoma yagombye gukemura, cyangwa se isa naho yabajijwe n'abanyarwanda ndetse n'amahanga. Icya mbere nabivuzeho, muribuka iyi ntambara itangira FPR yavuga iti turavugana n'abasirikare. Nabivuzeho, mwanabitinzeho, ntabwo mvuga icyo byazana kuko ntabwo mvuga uko byajyana kuko mwabivuze bihagije, ariko turagira ngo tubaburire umutego babateze. Mwabonye ko na ONU ariko yabigenje. ONU nayo iraje iti nanjye nashaka kuvugana n'abasirikare, nibura muri za declaration zayo officielle, kandi yanyuze kuri guverinoma. Kuko twumve ko directeur de cabinet ari hamwe na chef d'état major aribo bakiriye wa muntu wo muri ONU, ariko directeur de cabinet bakibagiza ko aturutse muri ministeri, ubwo rero ko aturutse muri guverinoma. Ubwo rero turasanga kuki iryo cabiranya rya FPR ngo irashaka ko abantu bayo bari muri stade Amahoro, bari mu bitaro by'Umwami Faisal, bari muri Hotel de Mille Collines kuko mwabivuze, bari muri Meridien no mu Mahoro, bose nkuko radio RFI yabyivugiye ngo sont des éléments tutsi, sinzi abahutu barimo aho izabashyira. Ubwo yarabasize, bo baravuga bati FPR cyangwa se ibyitso byayo n'ibyivugira ko ngo abo bantu babohorwa, bazabohorwa bagehe. Ese bazabohorwa nyuma abandi FPR yo yagize ingwate ku Murindi n'ibyumba cyangwa Ikibungo, bo bazaba abandi abo muri Mikorine se cyangwa se muri Meridien barabaruta. Iyo mutego turagira ngo mumenye, kuko nkuko FPR isanzwe bigenza, irashaka kubohoza abayo, nyuma ikamarira abacu ku icumu,
yerekanye ngo kuri za televiziyo zo hanze ngo dore twebwe abantu turabafite kandi tuzi neza ko imara kubafotora bamugani ikabamariramo za grenade. uwo mutego rero turasanga ko guverinoma iramutse yemeye ko abo bantu babohorwa nk'uko FPR byifuza ikabajyana, ni ukuvuga ko FPR izaba yavanyeho blocus abarwanyi bayo, kuko twe turemeza ko barabivuze na Radio Rwanda yabivuze ngo FPR irasa ku bindiro by'u Rwanda iturukije amasasu muri Stade Amahoro aho ngaho muri Hotel Meridian n'ahandi. Turasanga ibyo bikorwa byari bisigaye hari bitari byageramo amasasu, uwo munsi nabavamo bazarara babishenye. Tukaba kandi twizeye ko kandi bakaba bizera ko bazakora uko bashoboye kose bakemeza amahanga batubwo twavuze ko ari ba otage, reka noneho aba basirikare b'abanyamahanga baze kubabohoza ku ngufu. Ubwo nanone tukongera tukagwa muri wa mutego nk'uwo ababiligi badukoreye, tukaba tubona ibyo bintu bigomba kwamaganirwa hafi. Icya kabiri nuko FPR yizeye ko abo bantu baramutse babohowe nta kundi yabigenza, abo bantu nibizajyana hahandi ivuga yafashe, kuko abo ishobora kubatuza ari abanyamahanga bayirwanirira. Icyo gihe rizabibonye abanyarwanda nibura baturutse mu Rwanda yahatuza bitayikomereye. Kugira ngo rwose sinshaka kurakaza abantu, njye nayemeza ko mu by'ukuri nta ngwate za FPR zihari, ahubwo ari FPR ishaka kwibohoza, kuko amayira yayibahaga intwaro n'ibiryo atangiye kwikomerera, bikaba rero biteye impungenge. Ikibazo cya kabiri mu byo twaje kubagezaho bwa minsi w'intebe, mwumvise ko ngo amaradiyo y'amahanga ari kuvuga ngo le premier ministre désigné, kandi twebwe premier ministre désigné tuzi ko ari premier ministre déchu. Ukuvuga ko yavuyeho kubera nk'uko twabivuze nta masezerano y'amahoro agihari, nta premier ministre rero, nta minisitiri w'intebe washyizweho ushobora kubaho. Icyo nacyo sinzi igitindaho. Icyo natindaho nuko tuzi ko kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10/19 ntabwo mwabyivugiye, ntabwo twavuga ngo mu Rwanda habaye imvururu, kuko FPR aho zabaye hose ari intambara, ari bya bitero byayo shuma yagabaga. Icya kabiri nuko nuza abantu ba FPR bose bafashwe ku rugamba bavuga bivugira ko, ndetse n'ibyafashwe ku rugamba rwabo rwo mu Rwanda hose hari impapuro bandikiranaga ari za ndahiro zabo, byerekana ko FPR yinjiye ingabo n'abaturage bose b'u Rwanda, ku buryo nibura ngo ifite abasirikari 5 bayo, yari ifite abasirikare bayo 5 kuri buri musozi. Ibyo ni FPR byivugira, ntabwo ariko tubivugira. Niba rero yararwanya abasirikare bayo 5 bo kuri buri musozi bakarwa ku rugamba, ntabwo ibyo ngibyo byakwitwa imvururu. Akari nayo mpamvu twasabaga bwana minisitiri w'intebe kugira ngo icyo kintu cyumvikane kimwe, abantu bose babungirije bajye bavuga nk'uko muvuga, ko kugira ngo bamwe bavuge imvururu, abandi bavuge ngo abaturage basubiranyemo, abandi bavuge mu gifaransa ngo hari za massacre ngo cyangwa za trouble, turumva ibyo bintu atari byo, kuko mwebwe mwamaze kubidusobanurira. Ibyo twari twabivuzeho ngira ngo turabyihoreye kuko twumvise nkuko twabivuze, twe tubyumva kimwe. Mu gihe abaturage bashyigikiye Repubulika biteguraga ko inzego z'inzubakiho zajyaho zaguriye ngo kuri FPR, umugambanyi Twagiramungu we yarimo afasha izo nkotanyi gushira abo bantu 5 kuri buri musozi. Ibyabereye mu Kidaho, mu Mutura, kuri Mutura, Ikirambo n'Ikinihirangara, Mabwisigiye cyangwa Nyacyonga n'ahandi murabizi. Ni plan zabo z'intambara zirabyerekana. Akaba mpamvu rero dutekereza ko Twagiramungu n'abandi bose basa nawe, ibyo bavuga ibyo ari byo byose bitagombye gutangaza uwo ari we wese uri muri iki gihugu, kuko uwo bakorera twamumenye. Ikibazo cya gatatu nuko uwo mu minisitiri w'intebe ushaka kwishyiraho mu gushaka no gushyiraho iyo guverinoma mwavuze, nabyo ntaza gutindaho. Muri iki gihe noneho nta kintu ashobora kongera kuzabaza Repubulika y'u Rwanda, kuko Repubulika niba ari sinzi uko nayita, kuko igihugu cy'inkotanyi arimo ngira ngo kimuhagije, sinzi ikindi yagombye kubaza Repubulika y'u Rwanda.
nk'uko nari nabivuze twizere ko imishyikirano uwo waba ari we wese wayigira twizere ko izabera ku butaka bw'u Rwanda. Ikibazo cya kane twashaka kubagezaho bwana minisitiri w'intebe ni uko bwana recteur umuyobozi w'ikigo wa kaminuza y'u Rwanda yakibabwiye ni uko inshingano y'ibyumweru 6 mwari mwarihaye yo gushyiraho za nzego z'inzibacyuho zaguriye kuri FPR mu byumweru 6 bamugani tubona bitagishoboka kuko nta masezerano yarusha agihari. Gusa rero turasanga ahangaha twatanga umuganda ukurikira. Twizeye kandi turemeza ko mu Rwanda n'abakunda u Rwanda barurimo muri iki gihe nta myanya bakirwanira. Akariyo mpamvu gusa twe twifuza ko kugira ngo guverinoma yanyu ishobore gukora neza ari ku rwego nka CND cyangwa se na Conseil supérieur de la magistrature mwabirahari mwabihamagaza vuba bigatangira gukora, noneho bikabunganira kuzuza ibishoboka byose. Guverinoma yanyu ni y'abatabazi, si guverinoma y'amashyaka. Turagira ngo icyo kintu nacyo bishobotse bwana minisitiri w'intebe muzakivaneho, niyo mutahindura n'umuminisitiri n'umwe mufite, ariko icya kintu cyo kwitsitsa kuri y'amasezerano twakoraga kuko inkotanyi ziduturubitse biveho. Guverinoma ibe guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda bose, ibe guverinoma y'abakunda u Rwanda bose, ibe guverinoma y'abaharanira ubusugire muri repubulika. Ibi rero byashoboka ari uko ibintu ngo byiswe protocole d'entente byo muri avril byo mu kwezi kwa 4 1992 bivuyeho, guverinoma yacu nk'uko perezida wacu tumufite bagashingira ku itegeko nshinga ryo mu kwezi kwa 6 1991. Ikibazo cya gatanu ni uko ku byerekeye defense civile uko bahita uko ariko kose Cercle des Républicains Universitaires de Butare itekereza ko abo bantu baba ikiraro hagati y'abaturage n'abasirikare b'u Rwanda nabyo simbitindaho, numvishije mwabivuze ku buryo buhagije. Ikibazo cya gatandatu rero nicyo gikomeye. Ikibazo cya gatandatu ni bya bindi abanyamahanga batangiye kuvuga ngo barashaka gukora ikintu cya zone neutre ku mipaka y'u Rwanda. Yakobwa na minisitiri w'intebe impuguke zo muri kaminuza zirasanga dukurikije ibyerekeye ubucucike bw'abaturage kuri iki gihugu ndetse n'imiturire yabo, so kuvuga ngo ntabwo umuntu umwe yabona atura, ntabwo ari byo mvuze. Ngenda ndavuga gusa ko nta hantu haboneka na hamwe uhaza azaherekane ku mipaka yacu hadatuwe twabona twashyira icyo kintu bita ngo zone tampon kuri za frontiere hashyirwamo ngo impunzi za FPR n'abandi bayirwanirira ngo cyangwa se izacu. Twe turatekereza ko icyo kintu ari ikintu gikwiye kwitonderwa ndetse kikarwanwa kimwe na cya kindi kivuga ngo barashaka gushyira abaganeye 800 ku kibuga cy'indege. Ikibuga cy'indege nacyo n'umupaka wacu ni ikimenyetso cy'ubusugire bwa repubulika yacu. Ngira ngo niba ubwo abasirikare baba ari abanyamahanga uko basa kose niba baba ari abawuni, ntabwo dukwiye kubaha imipaka yacu ngo ariho bayiturindira. Nibaze barinde ibyo barinda, bareba aho impunzi ziri abariho bahagarara, aho kwirwa bicaye mu mahoteli, barebe aho izo mpunzi zahungiye mu bihugu biduturanye cyangwa se hano mu Rwanda harahari henshi, cyangwa se aho FPR ikotorora bahajye. Ariko ibyo kuvuga ngo tubahe ibibuga byacu by'indege cyangwa se ngo tubahe imipaka yacu ariho barebera impunzi, ntabwo ibyo ngibyo turumva mutari mukwiye kubyemera, kuko twebwe tubona icyo bashaka ari ugukora Flandre na Wallonie mu Rwanda. Guverinoma rero ahubwo icyo yabasubiza nuko yasaba ONU niba dufitiye imbabazi nyinshi gusubiza abantu bavanwe n'intambara mu byabo vuba na bwangu, noneho ikabarindira aho ngaho. Ibintu byo gushyiraho ikintu ngo FPR yahita tutsiranze kuri teritwari y'u Rwanda nta na rimwe
twumva twagombye kubyemera akaba ibyo tubasabye namwe ko icyo kintu rwose mutazakemera na rimwe. Ikibazo cya karindwi ni uko ibyerekeye ibyo kwigisha abaturage ibihe turimo byagombye kuba ibintu bihuriweho mu makomune ndetse bikanigishwa abasirikare bashya bashaka kwinjizwa mu gisirikare. Ubwo ni ibyo umuntu yakwita sensibilisation de la politique républicaine à la population dans les communes et auprès des nouvelles recrues de l'armée. Akaba tubona ari icyo umuntu yakwita mu gifaransa une impérieuse condition de la victoire définitive. Mu by'ukuri rero cercle yacu ishyigikiye cyane ibyo mwavuze kuri défense civile, ariko ikayibona ko iyo défense civile itagera ku nshingano zayo neza hatabayeho icyo kintu cyo gukora sensibilisation politique haba mu baturage cyangwa se muri abo basirikare bashya. Muti kuki muti twabigenza dute? Turabona aba banyabwenge bose bateraniye aha ari abantu bafite umutima mwiza kandi bashaka kubafasha, kandi mwavuze ko mumaze kubyivugira muti muzabe bakomandana abakoloneli muri izo ngabo nshya, muri izo ngabo z'abaturage. Niko umuntu sinzi uko mu Kinyarwanda ko tuzaya turabyita, ariko nge ndumva koko byaba byo ko muri iki gihe, muri icyo gihe twavuga duti twiyemeje kwirwana, abo bantu koko bagenda bamaze kwiga imbunda bakajya no kwankadra politikoma mvuga pa militairement abo baturage, ndetse bakanonganira abasirikari baforma abo ba nouvelle recrue. Ikibazo kibanziriza cya nyuma ni uko mbere y'uko ndekera ijambo abandi bashaka kugira icyo bavuga, cercle yacu irabasaba Bwana Minisitiri w'Intebe ko nk'uko ubwanyu mwabyivugiye, amagambo y'abapoliticiens, y'abajournaliste, n'abandi bose bagiriza y'abasirikari n'abaministre banyu, abantu bose bafite icyo bageza ku baturage yabamo. Ibyo tukaba tubibashimira cyane ku buryo mu busobanura ibibazo by'u Rwanda ku buryo bwumvikana kandi buyunguruye, ariko tukaba dutekereza ko ibyo muvuga byagombye kubamo amabwiriza agaragara yahabwa abo ngabo maze kuvuga, cyane cyane ku bibazo bibiri bikurikira. Nabivuze ndongera mbisubiremo, nuko mu Rwanda nta massacre nta na trouble terroriste zahabaye, ahubwo abanyarwanda hamwe n'abasirikari birwanyeho bakoresha uburenganzira bwabo bwo kwitabara, bitabara barwanya aba FPR bari barinjiye mu gihugu hose. Icya kabiri nuko ibyerekeye byo kwitabara kw'abaturage, defense civile nkuko mwabivuze, bitarebana gusa no gutanga intwaro, birebana mu basivile, ahubwo birebana nuko imirimo yose irebana n'ubukungu bw'igihugu, irebana n'imibereho myiza y'abaturage n'ifashwa ry'abantu bari mu kangaratete bashizwemo na FPR, ndetse kimwe n'icyo kibazo mbagejejeho cya sensibilisation politique, byaba ibintu nabyo bikubiye muri defense civile kandi bikumvikana kimwe ku bategetsi bose b'u Rwanda. Nyakubahwa rero Bwana Minisitiri w'Intebe, nyakubahwa recteur, nyakubahwa vice recteur, Bwana Prefet, bagenzi banjye turi hano, icyo nababwira nuko iyo ba rubanda nyamwinshi bashaka kurwanya rubanda nyamwinshi buri gihe bavuga ngo rubanda nyamwinshi ntibaho, ngo ntarangamuntu ibaho. Ibyo ngibyo rero bakaba bikora kugira ngo ukwihakana k'umuhutu ubwoko bwe bitume atekereza ko FPR niyongera kuza gutsembatsemba abasigaye, we bazamureka kuko azaba yihishe mu kintu kitazwi. Ibyo ngibyo bikaba bituma nongera gushimira guverinoma yanyu Bwana Minisitiri w'Intebe, yavuze ubwa mbere ko icyo kibazo kiriho. Gusa kandi cercle yacu yongeye kubashimira ko mwumvishe vuba
kandi tukaba tubona mubifitiyeho ubushake n'ubushobozi buhagije ku buryo ikibazo cya defense civile kitazamara iminsi 30 kitari cyarangira mu Rwanda. Twumva na Dr. Nzitabakuze Yohani Bosco. Ikindi cya kabiri ni uko inyandiko ziba ari inyandiko ziba zifite n'ibintu ziheraho, ziba zifite na za illustration. Nifuzaga yuko nk'uko mwigeze kubitubwira ko hari ibimenyetso byinshi byagiye bifatirwa ku rugamba bikagaragarizwa rubanda, bikaba byafasha guverinoma ari imbere mu gihugu ari no mu mahanga. Ahangaha nagira ngo nibutse yuko intambara igitangira muri 90 kuko ibyo bintu twabikoraga, twarahuraga kenshi tukicara tukungurana ibitekerezo tukabyandika. Ibyo ngibyo byatumye mu mizo y'intambara ingabo zigarura morale. Mu byo twandikaga dushyigikira ingabo z'igihugu n'umugaba zagaraye morale, byatumye igitero cya mbere cyo muri October gikubitwa ishoro rwose kikambutswa Kagitumba. Ibyo ndabyibuka. Ikindi cyakozwe cyagize akamaro cyane ni uko inyandiko zakozwe icyo gihe inyinshi zagiye hanze, zatangajwe mu binyamakuru byo hanze mu mahanga, ari byo byatsinze inyezi inkotanyi mu ntambara y'amagambo zari zifite icyo gihe. Nitwa Mudenge Albert, nkaba nkora muri rectora ya Université ya Kaminuza y'u Rwanda, nkaba nshinzwe departement ngenamigambi, ni ukuvuga planification muri rectora. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, ndagira mbabaze ibibazo bibiri, akandi akaba ari kantu nshaka kubagezaho, ariko reka mbanze mbagezeho ibyo bibazo. Nk'uko uwambanjirije Dr. Rwamucyo bivuze, twumvise mu maradiyo mpuzamahanga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifuza ko haba ingabo mpuzamahanga ku mipaka y'igihugu cyacu, ku buryo bw'umwihariko ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania n'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Jewe ndagira ngo sesengure kurushaho ibyo le cercle des républicains yabagejejeho, nkumva aho harimo amayeri menshi kandi atari ukugira ngo gusa bakreye zone tampon ngo habe wa mugani wa Dr. Rwamucyo wa Loni ngo na Flandre. Niyo nkumva ahubwo ari ukugira ngo inyenzi inkotanyi zabone uko zinjira plus facilement mu gihugu zivuye mu majyepfo y'igihugu, bashyizeho izo zone tampon no mu burasirazuba, donc à l'est muri Tanzania, kuko nk'uko mwabyumvise ntawigeze acisha mu jwi Repubulika ya Zaire. Ni ukuvuga yuko twaba twagoswe ku ruhande rwa Uganda, tukaba twagoswe ku ruhande rwa Tanzania, tukaba twagoswe ku ruhande rw'u Burundi. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe na guverinoma muyobora, niki muteganya kugira ngo icyo cyemezo gishobora kuzafatwa mu cyumweru gitaha i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye, kugira ngo muzarwanye icyo cyifuzo? Nubwo bose bazakidutsindagira bakohereza izo ngabo, mbaye mbabwiye nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ko abaturage batazagishyigikira, ku buryo ko n'izo ngabo niziramuka zinaje bazafatwa nk'abacanshuro bakorera umwanzi, mukaba mwumva icyo bishaka kuvuga. Icya kabiri nashaka kubabaza ni ku byerekeye ngo embargo sur les armes. Nanone ibihugu bimwe na bimwe by'Iburayi byifuza ko icyo cyemezo cyafatirwa u Rwanda, kandi tuzi neza ko ntabwo byareba inyenzi inkotanyi kuko aho bakora intwaro turahazi, kandi ibyo bihugu ntibyafatirwaho icyo cyemezo. Ese guverinoma hari icyo ko hari ibihugu iri contact, notamment biriya bihugu bita les membres permanents du Conseil de sécurité, kugira ngo nanone bazarwanye icyo cyemezo, kuko ni nko gufata
umuntu mu ijosi ukamubuza guhumeka. Akandi nshaka kubagezaho ndagira ngo nkabagezeho ngewe personnellement en tant que membre du bureau politique du PSD ishyaka nkomokamo, hari abantu twumva bavugira ishyaka bavugira muri Radio Muhabura, bavugira ishyaka rya PSD muri Radio Muhabura. Icyo ngira ngo mbagezeho nuko abaturage b'abarwana shyaka ba PSD nubwo si ishyaka twebwe twumva ko ishyaka ubu ryabaye rimwe yo kurwanya umwanzi, ariko abo bantu bavugira PSD aho ngaho nimba ku Murindi cyangwa Ibyumba cyangwa hesi impazi, najya mbabwire ko bivugira ku giti cyabo, bavugira inyenzi cyangwa babayezo ahasigaye bo nimba bashaka gukora politiki yo hejuru wa mugani bazakomeze bayikore, ariko ibyo ntibireba abarwana shyaka ba PSD cyane cyane ko twumvise ko hari n'abanyabutare baba barimo. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, nibyo nashaka kubagezaho, murakoze. Nitwa Karemera Alphonse, ndi umuganga uvura amaso hano mu bitaro bya kaminuza, nkaba nshinzwe no kuyobora ishami ry'ubuvuzi. Ijambo nari ndifashe mu izina ya groupe des intellectuels du MDR bari hano mu mujyi wa Butare. Ntabwo rero mfata ijambo ry'amasaha nk'uko Recteur yabidusabye. Ibyinshi ntabwo ari ibibazo, byari ibitekerezo, kandi uhagarariye Cercle des Républicains yabivuze bihagije, byinshi tubihuriyeho, ntabwo nabigarukaho rero. Mu byo twateguye rero hasigaye nk'utuntu tubiri ku byerekeranye n'intambara turwana na FPR inkotanyi, mu cyane cyane mu magambo, kuko yo ku rugamba nuva mwayisobanuye bihagije. Niyo turwana n'ibi bihugu biturwanya hanze. Twumva rero cyane cyane kuyo turwana n'ibihugu, twagira ngo niba mubitwemereye bwana Minisitiri w'Intebe, mube mwatubwira mu magambo make icyo guverinoma y'u Rwanda itekereza kuri ziriya ngabo zigomba kuza mu Rwanda z'umuryango w'abibumbye, kuko zivugwaho byinshi. Ngira ngo n'abambanjirije bagiye bazikemangaho ibintu byinshi by'Abanyamerika bavuga, ngira ngo ntabwo nabigarukaho. N'abagomba kubizamo ngira ngo nabyo mwagombye kubitekerezaho. Gusa rero twasanze bishobora kongera gukurura izindi ngorane cyane cyane zerekeranye n'uko abo twumva bavugwa ari abantu bakunze kuvuga ururimi rw'Icyongereza cyane cyane. Tugasanga rero abo bantu bashobora kugera mu Rwanda bakagira ingorane cyangwa se bakatuzeza ingorane zo kugira ngo tube twavugana nabo. Kugira ngo muzi ko igihugu cy'u Rwanda kivuga Igifaransa cyane cyane, kimakana ko nabazi Icyongereza, tukavuga n'Ikinyarwanda. Urumva rero ko hagomba kuba hari ingorane. Ikindi ntabwo twifuza yuko nk'uko inkotanyi zikunze kubivuga cyangwa ibyo bihugu biturwanya, ko yaza ari guverinoma ari ingabo zije guhana, ko ari ingabo zije gufata abagizi ba nabi, ko ari ingabo zije gufata abari muri guverinoma. Twebwe tukumva yuko iyi guverinoma yacu igomba kureba ukuntu yamaganira ibyo bintu kure, igashyiraho akayo kugira ngo batazapfa kudutsindagira ibibonetse byose. Ikindi nagira ngo mbagezeho bwana Minisitiri w'Intebe, mwavuze ariko kitari cyavugwa n'abambanjirije, ni intambara turwana imbere mu gihugu na FPR inkotanyi, cyane cyane ku byerekeranye no kugarura umutekano mu baturage no ku bintu. Mwakoze uko mushoboye mufatanyije na Perezida wa Repubulika n'abafasha banyu mu kwirakwira amaperefegitura hafi ya yose y'igihugu kugira ngo mugarure amahoro aho yari yahungabanye kubera intambara turwana na FPR inkotanyi. Ngira ngo byavuzwe ahenshi na henshi nk'uko mwabyivugiye, umutekano waragarutse cyane cyane mu turere twose tugenzurwa na guverinoma y'u Rwanda.
tukabona ariko mu mijyi cyane cyane umutekano utari wagaruka neza kurusha mu cyaro ho tubona abantu baritabira imirimo yabo, barasubiye ku misozi, barasubiye gusabana no gushyikirana, bakora amarondo mu bwumvikane no mu busabane, mbese ugasanga nta mwanzi wabameneramo uko ubu ngubu twumva bivugwa mu makomine no mu masegiteri yo mu byaro. Mu mijyi ariko ukajya ukumva ngo ahangaha bahishe inyenzi, ukajya kumva ngo hirya yo kwa naka ngo batsinze icyitso, ukajya ukumva mbese buri munsi ntabwo twakwira batavuze ko hari umuntu bafashe cyangwa se bafasheho ubugizi bwa nabi cyangwa ubugambanyi. Birumvikana yuko mu mijyi koko ariyo yibasiwe kubera nyine ibintu bihari n'uburiganya bwinshi bushobora kuba buhari. Ariko rero byatangaza kubona tugiye kumara tumaze ibyumweru 5 muri intambara, kumva nko muri uyu mujyi wa Butare aribo abantu bajijutse bari abanyabwenge badashobora kujya hamwe no gukura uyu mujyi ungana ngo bahege ibyo byitso bishire, noneho twe abasigaye base n'abagira umutekano. Ruzindaza Yohani Batista. Murakoze kuba mumpaye ijambo. Nyakubahwa Mumbatiranganje w'intebe z'u Rwanda, mbanje kugushimira cyane, ndagushimira ijambo wavugiye ku Kibuye. Iryo jambo wavuze nasanze ari ijambo ryiza cyane, ryari ryoshye nk'iryo biti bibisi yabwiye Ruganzu. Biti bibisi amaze kubona ko Ruganzu yogoje u Rwanda, agenda arimbagura abahinza ahereye ijari akaza iruhande, akatenda amahanda hande kugeza kuri Nyagakecuru. Biti bibisi we ntiyabyihanganiye, yatumye kuri Ruganzu, atumye Karema ka Muvunyi, aramubwira ati ugende ubwire Ruganzu ko ubigize agatebo ayora ivu, uti muzabonana. Abantu baramubwira bati wowe Biti bibisi wabaye iki? Ugiye kwigereza kuri Ruganzu? Ati niba ari rwamukire azayinkubite ariko tuzabonana. Abantu barababwira ati wima igihugu amaraso imbwa zikanywera ubusa. Mwavuze ijambo ryiza rero ubwo mwavugaga umwanzi wanyu wari we ko ari FPR, mukavuga kandi abo FPR yanga ko ari MRND, CDR, abapawa bose n'umurundi w'impunzi. Ubwo ndizera ko abo bantu arabashyigikiye Kayibanda Giterana bica mu mpaka, bashyigikiye abo ngabo bazanye Repubulika, ko FPR aribo yanga. Hari icyo mwadukijije ubwo mwasobanuraga ko FPR yakwirakwije ingabo mu gihugu cyose, ko hari ibyo byatangiye gucukurwa. Sinzi niba hari wari ufite inshuti ye muri abo ngabo muri FPR nk'uko byagiye bigaragara mu bitabo bimwe na bimwe, ubigeze amubwira yuko hari ibyo birimo gucukurwa. Ibyo rero byari bigiye kuba nk'ibyo 56, aho batubwira ko Nkunda Bagenzi atubwira ko mu gitabo cye ku ipaje y'79 en 1956, un prêtre rwandais signalé dans la presse que des Hutus avaient été enterrés vivants, qu'a fait l'administration pour réprimer ces procédés barbares. Muri 56 ubwo Nkunda Bagenzi yahari, ubwo abantu bagiye babamanura bakabashyira mu byobo. Abahutu rero bari hano bakunda Kayibanda Giterana bica mu mpaka n'abandi bankundama bashatse bamfasha tukabaha amashyi.
gusoza rero nagira ngo mbabwire akanyuma kandi na Karemera yifuje na Mudenge yagize icyo avugaho na Bosco byari bikuye mu magambo meza y'ingo yatubwiye sensibilisation à la politique républicaine, kwigisha abantu gukunda repubulika. Kugira ngo sensibilisation rero ugomba gushaka interme mobilisateur. Kayibanda Giterera bica mu mpaka ndaho nshaka kuvuga KGB bari babonye rubanda rugufi. Le terme mobilisateur c'était rubanda rugufi. Iyo ngiyo ni yatumye abatutsi batsindwa kuko rubanda rugufi nabo bose badihwaga bagirirwaga nabi ku buryo na Lazaro yaje kugira icyo bivugaho nawe bose bakagenda muri iyo terme ya rubanda rugufi bashaka kugira ngo bamuzamure. Abo muri ADR bagashaka kugira ngo habe monarchie constitutionnelle karingi biho habe monarchie constitutionnelle aparosoma nayo bikagira bya parme hutu ikagenda muri rubanda rugufi abantu bose bakaza ku 25 Septembre bakaza gutora gutyo. Ubu ngubu terme mobilisateur ni yishi kugira ngo mwese nkuko twabisabye mujye muvuga rumwe. Nenatekereje rubanda nyamwinshi ubwo mwazabyiga mugashaka uburyo mbese abantu bajya bagenda bavuga rumwe. Kayibanda na Makuza bavugaga rumwe bamagana uwo muntu ubamereye nabi. Mwuka discours yavuze muri 64 ipari muri rugari discours Kayibanda yavuze abwira abatutsi ati byo mukoze nibyo bibi nibyo bibakozeho kuba mwashatse gufata abahutu mukabashyira mu rwobo ari bazima. Unuwa bagishikiye inkotanyi amenye ibyo Rwabugiri yakoreye nyina abamubeshyeye ko atwite agashaka kumwicisha. Mumenye ibyo yakoreye Nsoro amuzaniye amaturo noneho kugira ngo amwakire akamwicira muri ayo maturo. Ni ibintu rero bikomeye cyane. Ndagira ngo ntazajye ugira ubwoba bwo gutanga igitekerezo cye kubera yuko wima igihugu amaraso imbwa zikamwera ubusa. Murakoze. Nitwa Protaze Mbarushimana abandi umwigisha muri groupe scolaire officiel i Butare. Ikibazo nari mfite bagiye bakivugaho ibika bimwe ni ikibazo cy'aziyangabo za Minwari. Twumva yuko mu cyumweru kigiye kuzatangira ejo bundi muri Nations Unies bazagira ukuntu bakivugaho, ariko iyo tukibona hari abantu baturusha impuhwe kandi ari twe tubabaye. Iyi ntambara imaze gutangira itariki ya 7 ukwezi kwa 4 tugeze kumva muri radio ngo ikibazo ngo igihugu cyitwa Australia ngo kirashaka kuburiza ingabo. Ejo buri turumva tutigana irashaka kuzazamo, tuti Nigeria irashaka kuzazamo, ariko tureba nka Nigeria twabonye imikorere yayo muri Goma na Ghana ntabwo tuyewe ukuntu nayo yakoze muri kino gihe. Hari bamwe bavuze bati harimo zone y'ibyo bihugu bishaka kohereza ko ari zone ivuga icyongereza. No kuri icyo kibazo genda nagira ngo nongereho ko nigeze kumva nk'Ubufaransa bugira icyo bivugaho yuko bwakifuza kuba mu buyobozi bw'izo ngabo, kandi tuzi ko Ubufaransa ari igihugu dufitanye ubushuti abantu bose muri hano twemera ko budufitiye akamaro. Muzi igihe Ububirigi bwazaga imyigaragambyo abantu bakoze iyo myigaragambyo bamwe baravuga bati turabona ni inkotanyi zije, ngo nawe yoberwa umuntu amuhishe, nawe yoberwa yuko umuntu amwibye, ariko ahaguhishe umuntu uyoberwa baguhisha ariko kwiba bumubona. Abarumbana muri ya bihugu bikunda birimo bitsimbara ngo kohereza ingabo muri zone ya Anglophonie. Kidi Anglophonie harimo n'Ubuganda, ntawatinya kubyemeza rwose burimo. Kese ntabanza gakenga yuko bya bihugu mbere ko byasasangura ashaka kohereza ingabo, wa muntu tuburana yawe yaraciye inyuma akabibwira ati muvugire hejuru yuko muzohereza ingabo. Ese abantu duhujije amateka usibye nk'Uburundi tutangiye kubona ko butangiye kurugamira ku nkotanyi tutazi n'impamvu ituma Zaire itaza. Kuri ikibazo cyacu cy'abahutu n'abatutsi na Empire Hima ishaka kuzakora kuri Zaire ituma baheza no kubera iki. Gero nashaka kuvuga ngo muri icyo kibazo ari nk'icyifuzo
abandi bakivuzeho ni nk'ako nakongeraho mu kuyobora izo ngabo nk'uko Ubufaransa bwabisabye ugashaka no gufatanya n'Ubwongereza ko Ubwongereza bwakolonije Uganda ko Uganda bushobora gukosorwa n'abantu babakolonije igituma tutasaba yuko abo bantu uko ari babiri bafatanye ubwo buyobozi bakazanadufasha gukemura n'ibyo bibazo bivutse hagati y'iyo nshuti yacu yazadufasha y'Ubufaransa n'uwo muntu wakolonije Uganda aribwo budutera kuko bigaragara bagafatanya ubwo buyobozi hama n'ingabo zazaza u Rwanda rukajya ruhitamwo rukagira ijambo rivuga ntitwumve ngo badutuye hejuru ingabo zije gusa zizaza zivuga Icyongereza cyangwa zizaza zatereswe na bariya zikazavugira umuntu nicyo kibazo nari mfite ibindi byari biriho abambajirije bari babivuze. Professeur Nkundabagenzi Fidèle, ibyo nshaka kuvuga biraba bike cyane ni ingingo eshatu. Iya mbere ni uko tugomba kuba maso tukamenya neza uwo turwanya. Iyi ntambara tuyirwanye mu ntambwe ebyiri, yatangiye muri 90 tweza gahoro none yarongera haguruka. Mu by'ukuri twaribeshye ngo yatangiye muri 90 kubera yenda ko twarangaye bigashyira kera ntitumenye ko umwanzi atigeze ava kwizina. Muri 59 60 na mbere yaho icyo gihe abicyo gihe ari cyo baturushije ndabivuga nk'uwari uhagaze nuko bamenye uwo barwana bakamutunga urutoki bigafata. Iyo uzi uwo murwana kumurasa biroroha, ntibisa no kurasa gusa utira ojije ko byita cyangwa se wentiri dozone urasa uzurasa icyo gihe ntumusha. Ingingo ya mbere rero ni ukumenya neza ko turwana nawe ari wa wundi utavuye kwizima ushaka ubutegetsi. Ubutegetsi ntibusangirwa, urabugira cyangwa ntubugira. Ndibuka ishyaka ryari ku isonga icyo gihe, mu by'ukuri baryita ishyaka ntabwo ryari ishyaka, hari impande ebyiri zirwana, hari runari y'abatutsi n'umwami wabo, hakaba parume hutu, MDR parume hutu. Mbere twahise MDR tugeze dusanga twarahindagiye tugerekaho parume hutu, umuntu wese arakanguka. Icyo gihe ntawe wari ukigomba kwigisha undi kuko buri muntu yari yumvise ibyo ari byo. Ibyo rero bigomba kuba itegeko nshinga y'igikorwa cyose, kumenya uri we n'uwo mu Rwanda wari we. Ingingo ya kabiri, muri 90 haje intambara, yenda twajyaga no gushobora nabwo kuyimenya neza tukamenya ko ari yayindi tugahaguruka nk'umuntu umwe. Haje kuzamo bya bintu by'amashyaka bizana kaduruvayo, haza ngo kurwanya ingoma y'igitugu n'imbunda, kandi ngo bakora politiki. Imbunda ntikora politiki, ntiwazana imbunda ushaka ngo gukora politiki. Kora politiki by'intambara ubiretse. Intambara na politiki ntibijyana, politiki biri hejuru kereka iyo politiki yakunaniye. Uwo icyo gihe urebye intambara yaje na politiki itaranatangira, amashyaka yaje nyuma, noneho baraturangaza bakaduruvayo. Nibwo FPR duciyemo ibice igira bayo bakayivugira imbere hano ngo turwanye ingoma y'igitugu ye, ikabiririmba abandi bakikiriza. Urumva rero icyo gihe bari bayihaye icyanzu irinjira ishinga imizi. Ingingo ya gatatu, ayo mashyaka rero ubu ngubu tugomba navuga ko umuntu yayacecekesha cyangwa se akayabwira icyo avuga, ntiyongere kujya avuga ibyo abonye ngo iki hariya ngo rifite uburenganzira bwo kuvuga. Ntabwo ufite uburenganzira bwo kuvuga ubusa. Cyane no kuvuga ubusa mu gihe ibihe bikomeye uri umugabo byaba ari ubujiji butagirirwa imbabazi. Icya gatatu rero ariyo ngingo ya nyuma mpagararaho, ni uko tutarangazwa n'ibyo bita ngo akorudarusha. N'iyi ntambara itarongera guhaguruka, ababishungura bari bagerageje kureba aho umuntu yafatira ayo mategeko ngo mashya yari yadutse, ngo urebe ukuntu igihugu cyayaheraho ngo kigire icyo gikora. Byaratunaniye pe, simbahishe.
twari dutangiye ndetse kubishyira uruhande rumwe ngo dukoreshe itegeko nshinga rya repubulika noneho dushobore kwigisha abana dushinzwe kwigisha nuko naho twari tugeze iryo rero ugomba kwibagirana ikindi hari na za teori zerekana neza yuko iyi patano ripfuye hejuru y'urupfu rwaryo ntiwongera kuryongera kurikoresha kereka wongeye kurisubiramo ibintu byarahindutse ryari ryabanjirijwe n'intambara yahagaze bakurikije accord d'Onsere barongera babigarukamo muri iza accord d'Arusha hanyuma se mu gihe intambara ije icyo gice kimwe kiza koru kikaba kivuyeho kubahiriza umutekano wagarukaho wongera no kurivuga uhereye nta nzira ryavuye mu nzira tugomba kuryibagirwa ntiruturangaze ngo guverinoma muyobora ihinduka inzibacyuho apana ntigomba kuba inzibacyuho igomba gukora ibikorwa bidukura mu cyuho ngibyo rero ibintu bitatu nashaka kuvuga sinabitinda kuko ngarutse inyuma ngahera kuri cya gitabo niyo kolege bavugaga cya Rwanda politike twasanga rwose ari bimwe intambara ari imwe tugomba no gutyaza ibitekerezo tugatyaza ubutwari ntitureguke ngo twongere turirimbe ibi n'ibi intambara irahari kandi irakomeye kandi tugomba kuyikomeza tuzayitsinda ntawe utsinda ukuri ikinyoma gihabwa intebe rimwe ntigihabwa kabiri murakoze nyakubahwa minisitiri w'intebe nitwaye Eugene Uwimana ngira ngo nta kibazo ndibubaze nyakubahwa minisitiri w'intebe ngira ngo wenda magezeho utekereza utuntu nagize muri iki gihe maze muri iyi minsi mu Rwanda intambara yatangiye ariho ndi ubundi nkora Bujumbura mu byerekeye la défense civile nashoboye kunyura ku mabariyeri menshi yari mu Bugesera no muri komine Bicumbi abantu bahunga ku mabariyeri akomeye usanga n'abasore bafite amagoronade n'ibindi bikoresho bati mureka abagore bahite bataho bahunga bati mukondoro indangamuntu gusa nk'abantu bageze kuri 300-400 bagahita nicyo gituma mvuga n'ama bariyeri yose dukora n'amarondo turara twari dukwiye no kwigishwa uko za infiltration zagiye ziba zinyenzi kugira ngo ku mabariyeri bitaza kuba ibyo gukondoro indangamuntu gusa ariko umuntu ashishoze hari n'ushobora guta indangamuntu ntawe n'inyenzi ariko tumenye ko inyenzi aho zagiye zigera zagiye zipiya amakomine harimo indangamuntu izo ndangamuntu barazifite abasore bagiye mu nkotanyi ntabagiye bajya no hino bazi guca mu cyangwa bazi guca ahandi bari ababoyi bari bamayibobo bazi ubwenge nagira ngo ako kantu abashobora kunyumva bishinzwe bazabyiteho ikindi cya kabiri mu Rwanda mishize n'ubu kandi uburezi bwarakomeye cyane kubera ko leta yubatse amashuri menshi ariko nanone nuko n'abantu ku giti cyabo bashyizeho akabo bakubaka amashuri muri ibyo byo kutwigisha gukoresha imbunda kuko inyenzi ntabwo zitwaza amapfuni gusa dufite n'imbunda nuko mwatworeza tugashyiraho n'akacu ndibaza ko uko duhagaze ahangaha muri iyi sare wenda harimo abantu 50 cyangwa 100 cyangwa 200 bashobora kubona amafaranga yo kugura ibikoresho kuki mutatworohereza murakoze nyakubahwa minisitiri twumve bimwe mu bisubizo bya minisitiri w'intebe nagira ngo mbashimire ibibazo mwabajije uko birimo amahugurwa menshi nkaba rero uyu munsi hari nagize imana justement ko naje hano nkanahugurwa mwese mwagendetse urebye nta n'ibibazo mwabajije ni nk'inama ahanini mwatugiraga mutubwira ibyo mubona byakorwa kugira ngo igihugu cyacu kive mu gihirahiro ndagaruka ku magambo make ku byo Dr. Rwamucyo yavuze ariko mbanza kumushimira mu izina rya Cercle des Républicains muri université kubera ibitekerezo byinshi bagiye batugezaho mu by'ukuri nk'uko yabivuze yumvise ko tubivomamo ibikorwa dukora muri kino gihe ibitekerezo batugezaho ntabava ngo tubishyira mu bikorwa byose nk'uko baba babitugejejeho ariko nawe ubwo yabyemereye dukuramo inyigisho nyinshi
zidufasha mu gukora imirimo dufite ubu ngubu. Ari nayo mpamvu nyine uko nabibabwiye gitangira tuvuga tuti udutsinda nk'utwo ngutwo tubaye twinshi tukareba ibibazo binyuranye byafasha abagomba gufata ibyemezo muri guverinoma kujya babifata bafite mbese aho bashingira. Hari ibyo yagiye agarukaho nk'iya zone neutre iri bashaka gushyira kuri frontiere y'u Rwanda hagati y'u Rwanda na Tanzania no hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Ni ikibazo nako kiduhangayikishije, ariko mu kwanga gisubize cyangwa se igihe kivugaho yagombye kureba muri rusange. Abazungu naho ni muri kuryo hari ikintu cy'ingufu bashaka kugenda nk'igitugu bakoresha. Byarabonetse muri Somalia ndetse byaranabonetse no muri Liberia, bagashaka kuzana ingabo bo nk'uko bazishaka nk'uko bazumva batabajije abo baziha. Byaranabonetse no mu Rwanda, bazanye ingabo za minuar, abanyarwanda bavuga ati ndushaka ababirigi, abandi bati mwabashaka mutabashaka turabazana. Uko batashye mu Rwanda, uko minuar y'ababirigi yatashye mu Rwanda mwarabibonye, uko mbese na minuar rwayo yose yatashye byaragaragaye. Muri Somalia mwabonye ukuntu abanyamerika bavuze ko ngo bagiye ngo gushyiramo ordre, bagashyiraho ubutegetsi bwemewe, bajyana y'ibibunda n'abasirikare benshi, ariko birabananira. Twumvise uko bagiye, ariko ntitwiye twumva uko batashye. Bagiyeyo bavugije ingoma, bahamagara abantu bose babamenyesha ko bagiyeyo, ariko mu gutaha bagiye bakora ibyo abanyarwanda bita kunyonyomba, bagataha badasezeye. Turahamya rero ko n'abandi bazibeshya bakibwira ko mu Rwanda waza ugashyiraho icyo wowe wifuza utabajije abanyarwanda, nabo bazataha nk'uko nguko. Baza babivuze ku maradiyo, bakaza babishakuje, ariko mu gutaha ntawamenye ukuntu bazataha. Ibyo ngibyo twifuza ko abo bahurira mu mahanga bakajya impaka, bajya bibuka yuko abanyarwanda nabo bafite ijambo bagomba kuvuga ku bibareba. Rero nagira ngo mbamenyeshe ko Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wacu ari bungubu i New York, ku buryo hari ibibazo byize kwa bavuga ati se hari igikorwa ari nawe kugenda agerageza kumvikanisha ijwi ryacu, icyo twifuza. Ntitwanze yuko bashobora gushyiraho ingabo zahagarara hagati yacu na FPR kugira ngo wenda amasezerano y'amahoro cyangwa se amasezerano yo guhagarika imirwano abeho. Ibyo tunabigirira ko muri kino gihe FPR iyo ivuga ko itazishaka, iyo ruhanganye n'umuntu icyo yanze wowe uragifata, kubera ko ni intwaro nawe umurushije. FPR ivuga ko nta ngabo ishaka n'imwe, nta kintu yifuza na kimwe. Twavuga tuti twe turashaka izo ngabo ziza, ariko ntizize zije gushyiraho amategeko yazo zikaza zifite twabyumvikanyeho. Abanyamerika rero niba bavuga ko bashaka bifuza ko bakora kamwe mu isengo ni Tutsiland, bakibwira ko icyo kuba bakemuye ikibazo, niba babirije bateza ko bashyiramo Flandre na Wallonie mu Rwanda, bakuvuga ko bakemuye ikibazo, usanga bose ari ukwibeshya. Nta Flandre izaba mu Rwanda, nta Wallonie izaba mu Rwanda, nta Tutsiland izaba mu Rwanda. U Rwanda ruzakomeza ari u Rwanda, nicyo turwanira. Bitabaye ibyo ngibyo twavuga tuti baguma aho bari bahatuza abatutsi, ntabwo tuguma aho turi, ariko ntabwo byaba ari byo tubishaka. Nkaro ngira ngo mbamare impungenge yuko kubireba guverinoma itazigera ishyigikira yuko habamo utwo duce mu gihugu, izashyigikira ko imirwano yahagarara, cyangwa ngo bakaba bazana ingabo zatuma abarwanaga batongera gushyamirana, ariko yuko itazemera na rimwe yuko igihugu bagicamo uduce ngo bagire uduce bagenera abatutsi, uduce bagenera impunzi, uduce bagenera n'abandi ntaza baribo. Kuyerekeye na Europol naho ni kimwe. Europol iri mu maboko y'ingabo z'u Rwanda, ntabwo twumva impamvu tuzayishyira mu maboko y'ingabo za minuar cyangwa tuyishyire mu maboko y'ingabo za FPR. Igihe tuvuga ko tugomba kubohoza igihugu cyose, ntabwo ari cyo gihe twavuga ko twafata Europol ngo tuyishyire mu maboko ya minuar cyangwa se tuyishyire mu maboko ya FPR nk'uko FPR bisaba. Birumvikana ko ibyo ngibyo ari ubuhenda abana, kandi ntabwo turi abana. Kubyerekeranye n'amasomo akwiye guhabwa abanyarwanda, ndumva ari icyifuzo cyiza mutanze kandi ntabwo twatekerejeho. Turateganya ko guhera ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri
tuzatangira isomo rya mbere tukariha abasirikare. Hari inyandiko iri gutegurwa yo gusansibiriza yo kugira ngo twigishe abasirikare uko bakwiye tubasobanurira intambara barwaniye ariyo. Harimo abantu bamwe inkotanyi zaciyeho zitangira kumvisha abasirikare ko ntacyo barwanira, ko bazatsindwa, ko ndetse ngo abanyenduga bene wabo babishe bakaba barabamaze, ngo ku buryo ntacyo bakirwanira. Turashaka rero kuzabaha isomo tukabereka uko nkuko mwabyifuje kandi nanjye ndumva ari byo, tugahera ku basirikare ko muri kino gihe turasanga ari bo tugomba kubanzirizaho, tukabasobanurira muri make amateka y'iki gihugu, tukababwira ingaruka mbi byagiye iki gihugu kiramutse kigaruwe na FPR byagira kuri bo ubwabo, kuko ntawe ugomba kwibeshya. Nta muntu ugomba kwibeshya ngo FPR nifata iki gihugu hari umusirikare n'umwe izasiga. Nta kuntu yamusiga. Twabaye lisiti yuko nta mutegetsi n'umwe isiga igeze muri segiteri, kuva ku bacamanza bo muri kanto kugeza ku baturage bifashije. Ntitwumva ari ukuntu n'umusirikare uwo ari wese yakwibwira ko FPR ifata ubutegetsi we izamwihorera. Abakeka ko yaba FPR igira umutima w'impuhwe ati twebwe harazatubabarira, ni abatabona gahunda zayo. Niba ushaka gufata ubutegetsi se wabufata ute usiga ingabo zakurwanyaga? Izo ngabo zakurwanyaga ugomba gukora uko ushoboye zose ukazitsemba kandi ntibazabitinya. Ibyo rero tugomba kubisobanurira abasirikare, tukabereka ko igihugu basigiwe n'abasekuruza n'abasekuru badashobora kukigurira abantu kubera ko bababwiye amagambo babahaye. Tumwe n'isi duhenda abana, bazabwira amagambo babasubize ku bucakara, kandi ntabwo ari ibanga niko bazabigenza. Kwirebye aho baca hose, aho banyuze hose, bagenda babaririza ngo wowe nta musirikare nta muhungu wawe waba uri mu ngabo. Niyo uri umubyeyi w'umuturage usanzwe aho muri za Byumba na za Kibungwe bahaciye, bagasanga ufite nk'umwana mu ngabo, bagasanga ufite umwana wize, bagasanga ufite umwana w'umutegetsi, bagasanga uri umuturage wifashije, barakwica. Bagashaka kugira ngo bazasigarane n'abantu bazashobora kugira ingaruzwa muheto bitabagoye. Noneho he kuzongera gusubira mu bwizongera kuba amashuri, he kuzongera kugira ubukungu n'ubwisuka, babona ukuntu babigarurira. Ariko iyo bumvise warize bakumva ufite umwana wize, icyo gihe baraguhitisha. Icyo kintu abanyarwanda bagomba gutangira bakabyigishwa ko bakabimenya, bakamenya umwanzi turwana icyo agamije mu gihe kiri kure, a long terme, atari icyubu gusa, ariko bakabira icyo agamije mu gihe kiri kure. Tuzabyigisha rero guhera muri ino minsi ku byifuzo by'uko hakwiye kubaho imvugo imwe isobanura neza intambara turimo, ibitero bya FPR mu gihugu hose. Nabyo numva ari ibintu twatangiye kwigisha aho tugiye hose tubisubiramo, yuko kuri twebwe nta masakare zabaye, nta gusubiranamo kwabaye, kandi ibimenyetso birahari. Mwavuze muti ibimenyetso muzabidushyirira ahagaragara. Ndumva ndi kumwe hano n'ushinzwe service de renseignement, namusabye ko yatangira gukora inyandiko ibigaragaza, ibyerekana ku buryo abantu bose babibona. Iyo bavuze izo brigade ntabwo ari amagambo gusa, amazina yabo turayazi, abanyabutare bari muri izo brigade turabazi. Harimo koko abari muri izo ngabo bihishe bakibwira ko intambara yarangiye kandi bari mu ngabo z'umwanzi. Abo ngabo barazwi kuko n'amazina biyandikiye ni amalisiti bikoreye, ntabwo ari twayabakoreye. Abahawe intwaro turabazi, abagiye mu myitozo turabazi, abatanze amafaranga yo kugura ibikoti no kugura intwaro no kugura ibirato, abo ngabo barazwi n'umubare bagendaga batanga buri gihe. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibanga. Kwibwira rero ko tutazi umwanzi turwana uwo ari we ni ukwibeshya. Abagitekereza ko bo bafite ukuntu baziyoberanya ntibamenyekane, amalisiti yabo baramaze kuyashyira hanze, ni ukwibeshya. Dufite amalisiti y'Ibutare, dufite amalisiti y'Igitarama, dufite amalisiti yo ku Kibuye. Abahawe intwaro turabazi, abagiye mu myitozo turabazi, abatanze amafaranga yo kugura ibikoti no kugura intwaro no kugura ibirato, abo ngabo barazwi n'umubare bagendaga batanga buri gihe. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibanga. Kwibwira rero ko tutazi umwanzi turwana uwo ari we ni ukwibeshya. Abagitekereza ko bo bafite ukuntu baziyoberanya ntibamenyekane, amalisiti yabo baramaze kuyashyira hanze, ni ukwibeshya. Dufite amalisiti y'Ibutare, dufite amalisiti y'Igitarama, dufite amalisiti yo ku Kibuye.
tumaze kunuze ku nyandiko ziremereye z'i Kigali ubwo rero gutekereza yuko umuntu w'inkotanyi w'ingabo ya FPR atazwi ngo hari ukuntu azihisha akabona aho yihisha ntamenyekane ni ukwibeshya. Niho duhera tuvuga tuti abantu bagomba kureka gukomeza kwitiranya umwanzi n'ubwoko n'ubu cyangwa n'akarere kanaka. Ubw'umwanzi azwi akaba afite liste yikoreye ubwe, akaba afite amafaranga yitangiye ngo agure intwaro, ubu ngubu niwe tugomba kurwana nawe. Tukareba kurwana n'umuntu uko ari umututsi, kuko ari umunyenduga, kuko ari umukiga, kuko ari umutwa, kuko ari iki. Tukarwana n'umuntu w'inkotanyi. Ndetse abo ngabo bihisha, ibyiza nuko basanga izindi ngabo zabo ku rugamba hakiri kare. Twakomeje kubibabwira tukabwira ko niyo amahanga yaza ari ibihugu magana angahe, igihe cyose intambara tukirwana, urwanira i Butare, urwanira ku Gikongoro, urwanira ku Kibuye, ntatandukanye n'urwanira ku Murindi, ntatandukanye n'urwanira i Kibungo, ntatandukanye n'urwanira mu Bugesera. Ibyo bikumvikana. Kiretse igihe azashyira amaboko hejuru akavuga ati igihewe nari narabateye none intambara igenda yihagaritse mbivuyemo, agafatwa nka prisonnier de guerre. Nawe prisonnier de guerre afite kuba rero wakwibeshya ukavuga uti genda nahungiye kwa runaka, nahungishijwe runaka, nubwo bwose ndi inkotanyi ntegereje ko zizambuka zikansanga hano nkarwanira i Butare zihansanze, ni ukwibeshya. Igihe uri ingabo ya FPR twarabisobanuye, menya ko uri umwanzi w'u Rwanda, umenye ko uri umwanzi wacu, umenye ko turwanya ntabwo tukurwanya. Turasaba rero abaturage kongera kubyumva neza yuko tutagomba kwitiranya ikibazo ngo twirwe duhigahigana, uhiga umuntu kubera ko afite iduka rinini kuruta iryawe. Icyo kibazo Butare barakitubwiye ko abantu batangiye gusubiranamo mu by'ukuri bapfa inzangano zisanzwe, agashaka guhitisha umuntu kugira ngo yenda iduka rye yabonaga azamuka kumusha mu bucuruzi, noneho aba ari we ubu wa mbere mu bucuruzi bw'i Butare. Agashaka guhitana umuntu kubera ko ngo uyu mujyi ugomba kuba Abanyabutare gusa, nta umunyarwanda abujijwe kuba. Abo ngabo bakora bene ibyo ngibyo narabivuze, baraturangaza bakatubuza kurwanya umwanzi nyamwanzi, batwereka inzira itarimo umwanzi. Baba baturangaza kuko niba batangiye kuvuga ati uyu mujyi nzabamo ndi Umunyabutare gusa, bariya bakomoka i runaka, bakomoka i Gitarama, bakomoka mu Ruhengeri, bakomoka i Gisenyi, si bashaka i Butare, ubu ngubu ni ingabo y'umwanzi, ntatandukanye n'ingabo y'umwanzi. Ubu ahubwo mujye mumushyikiriza ubutegetsi hakiri kare, kuko ubu ngubu arashaka ko haba amacakubiri, ya guverinoma mwavuze y'ubumwe igatangira igasubiranamo. Kuko niba uzica Umunyaruhengeri, umuminisitiri wo mu Ruhengeri ntazabura kuvuga ati mbese Butare ko batangiye gutwicira abantu, noneho bya bindi turimo ni bwoko kibyo turakorera iki. Ubu rero arakorera FPR, ubu ni inkotanyi ntatandukanye n'izindi. Aradutesha igihe, akadutesha umurongo, akatubuza gukurikirana umwanzi, ahubwo we arwanira munsi y'ameza, arwanisha amagambo, yenda ari nabo ngabo bagenda nijoro. Perefe yashyizeho umukwabo bakawurengaho. Twavuze ko ubutegetsi butagomba kujenjeka. Ntabwo twifuza rero ko Perefe yakwemera ko bamuvugiramo. Niba yashyizeho itegeko agomba kwihara moyen yo faire appliquer iryo tegeko yashyizeho. Kuko niba ufata icyemezo abantu bakagica munsi bakagikoresha uko bashatse, cya cyemezo kiba kimaze iki. Ubwo butegetsi si uko nyine busuzugurika. Twatanze amabwiriza yuko ntagomba kongera kwica undi muntu. Twavuze ko umuntu ujya gusahura uwo nguwo ntatandukanye n'umwanzi, agomba gufatwa nk'umwanzi ku rugamba. Yaba ari umusirikare, yaba ari umusivili, uwo yaba ari we wese, umuntu ujya gusahura aba ari umwanzi, kuko adutesha iki, akatubuza guhangana n'umwanzi ku rugamba, akatubuza guhangana n'umwanzi wateye igihugu. Ubu rero abashinzwe ingabo bagomba kumufatira ibyemezo, bakamurwanya. Umuntu winyabye akafata kanaka akaba aramwishe, nta bimenyetso bamufitiye by'uko kanaka ari ingabo ya FPR, uwo nguwo nawe aradutesha igihe. Abo bose nuko ko ubutegetsi bugomba gukora ibishoboka byose bakabarwanya, kuko nibo batuma tutarwanya umwanzi. Ingabo dufite zigahugira mu kwirirwa zishaka umutekano,
kandi ubutegetsi bwashobora kubushaka ubwabwo. Perefe, burugumestre, konseye, abaserire abo bakwiye guhaguruka bagashakisha bene abo ngabo, kandi tugasaba ko ibyemezo bifatirwa hejuru abantu baratubwira bati mwebwe muravuga disikuru yumvikana, ariko byagera hasi ntirenge urwego rwa perefe. Turifuza rero ko abaperefe babyumva message dutanze nabo bakayijyana muri commune, burugumestre agatanga nawe iyo message atayihinduye ngo yishyireho ibye, konsi agatanga nawe iyo message ubutumwa dutanze, konsi akavuga nk'uko twabumuhaye ativugiye ibye, ngo noneho abaturage batangire basubiranemo ngo hari amasambu yabonetse, ngo hari amazu yabohojwe, ngo baba aribyo bibatandukanye. Ibyo ni rwose turifuza ko byakumvikana gutyo, amagambo avugwa akaba amwe, ivugwa ikaba imwe, kandi tukamenya gutandukanya ngo twakomeje kugigisha umwanzi kuko ubutumunzi niba ushidikanya ko kanaka ari umwanzi baza ubutegetsi burabizi. Ayo marisita ariho bikoreye ubwabo, barebeho niba barebereho umuntu ko uvuga ngo ni icyitso ariho, niba atariho rero wimuziza ubwoko bwe, wimuziza akarere akomokamo, wimuziza ko afite iduka rinini kuruta iryawe, bikumvikana gutyo. Ntabwo rero navuga andi magambo menshi ku byifuzo n'ibitekerezo twagerejweho n'iriya cercle des républicains binyujijwe kuri Dr. Rwamucyo, kuko nk'uko nabivuze yongeye kumana ziriya nyandiko zabo, tuzakomeza tuzisuzume kandi ibitekerezo birimo byiza tugerageze kubishyira mu bikorwa. Ku kibazo cya Mudenge Albert nako urebye nawe ni nk'icyifuzo cyatangiriyeho avuga ati mugomba kwitondera iriya zone bashaka gushyiramo, nubona nagize nyivugaho ati kuko ari ushaka kwinjiza inkotanyi. Ibyo ngibyo ndumva nta tutanabitindaho ko byaragaragaye igihe bavuga ko bazanye batayo ya FPR Kigali ngo ije kurinda abakuru bayo. Turemeza ko iyo batayo itaza kuza i Kigali nta ntambara yabaye muri uku kwezi kwa kane, kubera ko abo bose baje bibyitso infiltration yabaye bitwaje iyo bato y'abantu 600 bari i Kigali. Intwaro zikomeye zinjijwe kubera ko iyo bato yari hari ikaba ariyo izibika ikazijyana no mu duce tw'izikwirakwiza mu duce tw'umujyi. Kandi nabasobanurira ukuntu aho minuari yari iri ari naho ubungubu habarizwa FPR. Ntabwo ari igitangaza cy'uko noneho naho ngaho yaza mu by'ukuri ariho habarizwa FPR. Ni impamvu rero mu byo tuzahagararaho, mu byo tuzashaka kwanga no kutemera, ni uko bakongera gukoresha amayeri kugira ngo bongere batize ingufu FPR. Twababwiye yuko abo ngabo bazungu bashaka gufasha FPR yuko bafite ingufu, tubizi bafite intwaro zikomeye, bashobora kuzana FPR bakayishyira ku butegetsi i Kigali bakayirinda igihe cyose, igakorera i Kigali bayirinze, ikajya itanga amabwiriza kuri radiyo, ariko yuko nta muturage n'umwe uzayumvira. Niyo bashyiraho ikiboko, ibyo twarabibasobanuriye tuti abaturage barayanga ku buryo bugaragara, ntabwo bashaka gutegekwa na FPR. Kandi icyo gihe nimuramuka muje mukabashyira i Kigali mukabarindira kubera ko mukoresha intwaro, igihe muzagenda nabo muzabajyana. Abanyarwanda ntabwo bazigera bemera gutegekwa na FPR. Ibyo ngibyo twarabibasobanuriye, dushaka ko babyumva bakumva ko aho ibintu bigeze. Abanyarwanda barahumutse, barumvise, barabonye, nta muntu uzongera kwiyoberanya ngo acabiranye avuge ngo ugewe mu by'ukuri ngo abaturage barankunda batamukunda. Twabasobanuriye ko harimo abantu bajya gukora mitingi bakagenda muri ntunze muri blend ngo kugira ngo adahura n'abaturage bakamukubita ngo bakamugandagura. Tugatekereza ukuntu umuntu yajya kwibona n'abayoboke be akagenda muri blend. Bagoti abo ngabo kuki mutabonaga ko abo bantu nta muntu bashyigikiwe namwe mwenyine kandi bashyigikiwe n'akarimi konyine n'amagambo gusa, kuki mutabibonaga? Ubundi umuntu uzi ko ari akunzwe ashakwa n'abaturage agenda ku
ukoresha inama nk'iyi ngiyi, ujye muri prefecture ukoresha inama, ujye muri komine uvuga ngo abaturage baragukunda, bagukunda bateze, uba warabipimiye yese, ubonye ibyo wakoresha n'amatora, nubwo umenye ko uwo muntu bamukunda, utari kuti mugomba kumwemera, uti FPR ni kwa ikibazo cyanyu kizakemuka nuko FPR yajya ku butegetsi, urinde se wowe bumva ko ababiriki iyo bavuga ko bazahumeka ariko FPR igeze ku butegetsi bazayimazaho igihe kingana iki? ijambo ndangirizeho ibyerekeranye na defense civile biriya tumaze twigisha yuko abaturage bagomba kwirwanaho. Twarasobanuye tuvuga ko bidashoboka yuko miliyoni 7 z'abanyarwanda zavanwa mu gihugu n'agatsiko k'abatutsi bakomotse ku nyenzi, bakaba bari abenshi bari Bugande. Abanyarwanda ikintu bagomba kugisobanukirwaho, ako gatsiko ntigashobora kuza ngo kadukure mu byacu, kadukure mu mazu yacu, kadukure mu masambu yacu, tujye mu mahanga, tujye kwangara ngo bo baze bicare mu gihugu. Kugira ngo rebe bishoboke nuko buri muturage wese yakwiyumvisha ko umutekano we n'umutekano w'igihugu cye bimureba. Namwe nyabwenge, umutekano wanyu, umutekano w'igihugu cyanyu urabareba. Ntuzumve ko umusirikare yarwaniye intambara wenyine ngo ayitsinde utamufashije. Ntuzibwire ko abagomba kurara amarondo ari abo bamwe bakunze kwita abaturage, bari abahinzi borozi bonyine. Irondo ahubwo rirakureba we w'umunyabwenge, kuko niwo ufite ubushishozi buhagije bwatuma umenya umwanzi ahanyuze. Ntuzibwire ko kurasa imbunda ifite ubuhanga buhanitse burengeje ubwo ufite mu mutwe wawe. Niba barafashe abakarasi i Kigali bakabajyana mu Mutara, bakabajyana i Bugande, bakaza bitwa ba majoro cyangwa se ba kapiteni mu Nkotanyi, nta mpamvu twebwe tutafata abashakashatsi, abaprofeseri n'abanyeshuri muri kaminuza ngo tubigishe nabo bahinduke ba majoro, bahinduke ba koloneli, mbese babe ingabo. Ibyo ngibyo icyo bita mite yo kurasa no kurwana kigomba kuvaho. Mite y'imbunda, wabona imbunda ngo ntiyegere ngo ntabwo nzi ngo umuntu ayikora reka nyirasira, imbunda ziri irashisha. Ubundi twifuza ko umuntu wese ugifite ingufu ndetse n'umusaza bibaye ngombwa imbunda yaba yarayibonye akabona uko ikora akaba yayikoresha. Niba utaba uyitunze ariko by'uko ukaba warayibonye uko ikora nuko ikoreshwa, abantu bazavuga bati iki gihugu se kigiye kuba abasirikare bizagenda bite? None se tuzakirinda gute nyine niba abantu bagatera mu makomini yose, bagatera mu giturage, bakirukana abantu, igihe buri wese atazumva neza ko imbunda nayo ari ngombwa mu bikoresho bye? Nk'uko abaturage b'abahinzi isuka ari ngombwa ngo bahinge, nk'uko abaprofeseri namwe mufite ibikoresho byanyu n'abashakashatsi, turifuza ko n'imbunda yaba igikoresho cyanyu kugira ngo murinde iki gihugu, kugira ngo ubusugire bw'iki gihugu butazahungabana. Tukemeza ko ibyo bintu kubikora no kubigeraho bitagombera amafaranga menshi, bitagombera ubushobozi bundi. Tugeza ko ubushobozi dufite mu gihugu bwatuma tugira ingabo za zindi miliyoni zigeze kuvugwa. Niyo mpamvu turi gutegura amabwiriza y'ukuntu izo ngabo zajyaho. Hano muri Butare, muri komine Ngoma, twasabye ko byibura muri buri segiteri y'uyu mujyi hashakwa abasore 100 byibura, bakagenda bakajya kuri komine, burugumestre agafata abapolisi ba komine, agafata n'abareserivisi afite muri komine ye, agatangira akabajyana mu ntuze gukora imyitozo. Ntategereze ngo nzakiza ko hazaza amakamyo yuzuye abainstructeur yaturutse i Kigali cyangwa aturutse ahandi. Ntategereze ngo nzakiza ko imbunda zibanza kuza mbone kubigisha, abo batangira kubigisha kugira ngo imbunda zizaze bazi kuzikoresha. Kwigisha abantu rero ndemeza ko ibyo ngibyo bishoboka, kandi bambwiye ko ahenshi byatangiye, nuva ko n'ino byaratangiye, bagatangira bakabyiga
bakiga kurasa bakiga gukoresha imbunda noneho niyo yaba imwe niyo imbunda yaza ari imwe tukayiha abantu 10 ariko bose bazi kuyikoresha izindi tuzayigenza nyuma buhoro ariko byose tukaba tuzi neza ko muri iyi commune dufite abantu bageze ku 1000 badefanze uyu mujyi uramutse bahomba barwana kuri uyu mujyi batubwiye ko mu iperereza uyu mujyi nabo bashaka kuwugeramo turasaba ko watangira ukarindwa bihagije kuko iyo urebye usanga nta bariyeri nta baraje ziwurimo zihagije ubona mbese basa nkaho umuntu yagira ngo hari turi mu ntambara harimo abibeshya kuvuga ko intambara ibera i Kigali ikabera ibyumba ikabera mu Ruhengeri ikabera i Kibungo ariko ntibere i Butare kandi tubabwira ko intambara iri hose turasaba rero ko icyo kibazo abashinzwe umutekano muri iyi prefecture no muri iyi commune bagifata ku buryo bw'umwihariko bakumva ko uyu mujyi naho hakwiye kujyaho bariyeri z'abaturage bagatangira bagashakirwa ibikoresho ariko bahari bikagaragara ko ntawe ugomba kugenda yitegembya muri uyu mujyi ngo azenguruke umujyi wose atanga amabwiriza utazi amabwiriza mu by'ukuri yo gukorera umwanzi kuko ubu ngubu nawe yaba ari we wese ubu ni umwanzi kuba wakorera umwanzi ni umwanzi nawe ku giti cye ugenda ubwira abaturage ati mujye kuri bariyeri ntimurinde umujyi wanyu ngo murebe abawinjiramo n'abawuvamo uwo duhamya ko ari umwanzi w'iki gihugu akaba ndetse n'umwanzi wa Butare mu buryo bw'umwihariko abo bantu rero bari guhabwa imyitozo si ukugira ngo nibamara kuyihabwa bongere basubire iwabo bajye gusinzirira mu rugo ni ukugira ngo barinde uyu mujyi kuko iki gihugu kizarindwa nyine n'ayo maboko yose mu masegiteri ataberamo imirwano cyangwa se tubona muri kino gihe hakiri agahenge twasabye ko byibura abantu 10 muri buri segiteri makomini yandi nabo bajya kuri komine burugumesitiri agashyiraho gahunda yo kugira ngo bahugurwe n'abasirikare b'abareseriviste n'abapolisi ba komine benshi n'abareseriviste noneho umukuru w'ingabo mu karere akaba ari gukora porogaramu y'ukuntu abo bantu bahugurwa akabereka mbese ibyo bakwiye guhugurwamo akaba akora nk'iby'umuntu yakwita ubugenzuzi ngo arebe ko niba abo bantu bahugurwa hakurikije amategeko ayo mabwiriza rero agiye azasohoka muri kimwe cyumweru gitaha uko inama ya guverinoma izayiga guhera kuwa 2 hashyizweho abakuru b'ingabo bashinzwe defense civile cyane cyane twifashishije inararibonye mu bya gisirikare les officiers retraités abo nabo muzabamenyeshwa mu minsi iri imbere ariko mu karere ka hano Butare na Gikongoro ndumva ari Colonel Simba ugashinzwe mu rwego rw'igihugu ni Colonel Gasake niwe ushinzwe ibyo byerekeye na defense civile ni ukuvuga ko turi gutangira gukora organisation ku buryo defense civile ibaho kuko bamwe rero baravuga bati ni amagambo muvuga bati nta kintu byabagezaho mu by'ukuri n'abatarasobanukirwa nababwiye ko intwaro zigomba kuza zisanga umuntu yararangije gukora imyitozo kubwiye gutanga intwaro umuntu atakora imyitozo ntacyo byaba bimaze dufite ibibazo byo kuzibona ariko nabizeza ko guverinoma ikora ibishoboka byose kugira ngo izo ntwaro zizaboneke byanze bikunze abaturage bazishyikirizwa tuzi ko mu byo FPR itinya n'abayishyigikiye batinya defense civile bo birumvikana bagenda bavuga ko ngo ari milisi nta milisi yo gukora ntabwo ari abantu bakorera ishyaka cyangwa bakorera agatsiko k'umuntu ni abantu bikorera ku giti cyabo mbere na mbere kandi bagakorera igihugu cyabo ntabwo ari abantu b'ishyaka rimwe twasabye ko mu kubajonjora amashyaka abyumvikanaho abakuru b'amashyaka mu karere bakabyumvikanaho kugira ngo abantu kuko baba ari abantu b'inyangamugayo akazahabwa igikoresho ugasanga agikoresha mu kugira mu kurwanya igihugu ntabwo ari milite nk'uko babyita ko nta muntu barwanirira ku giti cye nta gatsika kanaka barwanirira ahubwo barwanirira igihugu cyabo FPR niba itinya intwaro tugomba kuyikoresha kuko intwaro umwana atinya burya ibikomeye defense civile rero tuyikomeyeho twemeza ko mukwiye kwishyigikira ukiyumvisha ko defense civile itagomba kugibwamo n'agace kanaka ngaka ahubwo yuko buri wese ku giti cye nawe wumva bifitiye ubushobozi n'ubushake yaba mu ba mbere biyandikisha
niba bavuze ko bashaka abantu 100 muri segiteri, ukaba muri segiteri ya Butare ville, namwe abashakashatsi abaprofeseri n'ibiki mukiyandikira muri abo ngabo 100, namwe mukagera mu myitozo mukazahabwa imbunda ndetse no mukazaba namwe muyobora za peloton za kompanyi n'ibibi mu gisirikare bikaba byo ngibyo. Byongeye kubibanga ngo wari uzi kurasa n'utabizi ngo wari wabishobora n'utabishobora, kuko gihamya ko buri wese yabishobora. Mu magambo make rero n'ibyo nifuza ko twaganiraho. Icya mbere ni uko twari kubashimira inkunga mukomeje kudutera kandi mbasaba ko mukomeza kuyidutera, cyane cyane mudufasha kwiga biriya bibazo nabagejejeho. Icya kabiri twari kubagezaho aho intambara igeze kugira ngo musobanukirwe uko urugamba rumeze n'uko intambara tuyirwana kandi yuko twizera kuzayitsinda nta shiti. Icya gatatu cyari uko babwira hamwe imishyikirano igeze n'amananiza ya FPR. Icya kane twari kubagezaho mu magambo make ibyo guverinoma yagerageje gukora muri ino minsi mike imazeho kandi dusanga bifitiye igihugu akamaro. Icya gatanu twari kubabwira nyine mu magambo make ibijyanye na defense civile. Twari bashingiye. Murakoze. Ngibyo rero bimwe mu bitekerezo, ibibazo n'ibisubizo byatangiwe mu mibonano mu Minisitiri w'Intebe Bwana Kambanda Yohani yagiranye n'impuguke zo muri kaminuza i Butare kuwa gatandatu tariki ya 14 Gicurasi. Mwabigejejweho na Musabire Masipiyani wo mu biro by'akarere bya Orenforo i Butare.